Jack Benon ugarutse mu ndirimbo bita "Baby Can I Hold You Tonight". Reka dutangire. Ivuga ngo: "Mukundwa, nagufata ukuboko iri joro?" Yatangiye agira ati: "Mumbabarire n'ibyo byose utakabaye uvuga. Imyaka iragiye ndetse indi iraje, ariko amagambo ntakiza gahoro gahoro." Avuga ngo: "Umbabarire, umbabarire." Forgive me. "Ngirira impuhwe. Ibyo ni ibyo utakabaye uvuga. Imyaka iragiye ndetse n'ubu amagambo ntakiza gahoro gahoro." Avuga ngo: "Ngirira impuhwe, ngirira impuhwe." Forgive me. But you can say, baby, Ariko wavuga uti: "Mukundwa, baby, can I ese nagukomeza iri joro?" Birashoboka Baby, if niba narakubwiye ijambo rya nyaryo mu gihe cya nyacyo, the right time, you'd be mine. wakabaye iwanjye. I love you. It's all that Ndagukunda. you can say. Ni ibyo utakabaye uvuga ibyo byose. Years gone Imyaka irashize and still ndetse na n'ubu amagambo ntakiza come easily. Avuga ngo: Like I love you, "Ndagukunda, I love you. ndagukunda." But you can say, baby, Ariko wavuga uti: "Bebe, baby, can I hold ese you tonight? nagukomeza iri joro?" Baby, if I told Birashoboka you the right words, niba narakubwiye ijambo rya nyaryo the right time, mu gihe cya nyacyo, you'd be mine. wakabaye iwanjye. Baby, can I hold you tonight? Ese mukundwa, nagukomeza iri joro? I told you Birashoboka niba narakubwiye amagambo ya nyayo, oh, mu gihe cya nyacyo, wakabaye uwanjye. Yibutse ko mwari kumwe na Jack Benoni mu ndirimbo yiswe Tracy Chapman, yiswe ngo "Baby Can I Hold You Tonight". I love you forever and ever.